reka mvuge nk'abantu barwaye indwara bita karizo. Iyo ndwara bayita hemorrhoide, yarangiza ni indwara ifata urura runini cyangwa se runini ibita gros intestin, n'urura ruhererekanya n'amara mato binyuriye ko bita appendice. Yarangiza ibitabaye amaraso byose biza muri urwo rura bikarugendamo kugeza ubwo amaherezo ruzamenwa hanze ugiye kwituma. Urwo rura rero rukenera imboga, urwo rura rukenera imbuto, urwo rura rukenera amazi, kandi urwo rura rukeneye amahoro. Ubwibyo iyo rutabonye ibyo, ahubwo rukabona umunyu, rukabona amata n'umukati, rukabona fromage, rukabona impagara zo mu bwenge, rujya rwumagana, rukabura ibyo bita fibre. Yarangiza rwamara kumagana umwanda ugatindamo, ku masaha yabigenewe ugatangira kwituma biri hasi ya rimwe ku munsi, kandi umuntu agenewe kwituma abyutse amaze kurya ibya mu gitondo na nimugoroba, agenewe 3 ku munsi. Isaha yariyo yose ubonye utakituma 2 ku munsi, uri kuri rimwe, nyuma ukazarenga rimwe ukajya kuri 2, jumenya neza ko amara yamaze kugira ikibazo. Tesha hakiri vuba utaza kuzisama wasaye. Kubera iki? Ubusa naho iyo wiri utitumye ubasa n'umuntu wiriwe atakoropye inzu ye, ubwo rero buri mu mwanda. Iyo myanda rero ibayemo amaherezo iranuka, amaherezo irabora, amaherezo irazibya, yarangiza amaherezo ukazituma nabi. Ni iki wakora rero warwaye hemorrhoide? Ufata itunda bita pome, ugafata karoti, ugafata tungurusumu 3. Pome ni 1, itungurusumu 3, ni karoti 1, ukabikatakata neza nimugoroba, ukabirya wenda kurya nimugoroba, bikabanziriza igaburo rya nimugoroba ariko nta nteri habaye. Yarangiza ukabikora iminsi 7 udasiba. Wagera ku manywa ugafata igitunguru cyawonyo gitukura, ugafata indimu, ugafata amashu mabisi ibiyiko 3 byayo, onyo itukura ikaba ari 1, indimu ikaba 1. Yarangiza ugize amahirwe wabona ya indi yamaze gutukura y'umuhondo. Yarangiza ugafata amababi ibiyiko 3 by'amashu mabisi, yarangiza ukakatakata neza ukavanga, ugashyiraho ibiyiko 2 by'amavuta ya elayo. Yarangiza iyo bita olive, abafaransa abongereza ni olive oil. Yarangiza Abaswahili bo ni muzayituni niko bakita. Iyi salade igizwe na onyo itukura, indimu, ibiyiko 3 by'amashu, elayo ibiyiko 2. Uragenda ukabikatakata neza ugahuza. Uyu muntu akabirya yenda kurya ku manywa, akabikora iminsi 7. Yajya kuryama nimugoroba akuhagira aho hantu ha hemorrhoide externe, aho hemorrhoide yasohotse. Yarangiza ubwo wenyine agafata ubuki bwiza amaze kwiyuhagira akahasiga akaryama. Iyirimo ari interne, bivuze ngo no kwituma birakugora. Yarangiza ukituma amaraso wabara ibyo bita gonflement de veine. Yarangiza urabirinduka, yarangiza ugafata bwa buki kuko amaze kuhoza, ukabusiga ku rutoke, ukabwinjiza bukavura izo bita veine anale. Yarangiza n'inyuma, yarangiza ukabikora nabyo iminsi 7. Uwo ni wo muti wa hemorrhoide. Igifu nacyo abantu benshi barakirwaye, gishobora kuba estoma iri muri erreur d'alimentation, ukaba ufite amafuti mu mirire, wagira ibyo mico mibi, ukagira ibyo bita estomac nerveux. Yarangiza ibyo, yarangiza wabase urya duke, ibyo nabyo bibaho. Yarangiza nabwo igifu cyawe kikarwara. Igifu cyawe rero uzagifatira ibi bikurikira. Wafata amashu y'ubwayo, niyo ya mbere ku isi avura igifu. Hakurikiraho ikirayi, agakurikiraho karoti. Ibi bintu 3 iyo bihujwe ukabikatakata neza, ushatse wakora icyo bita kubiblenda, ukabisya bikavamo umutobe, ugashyiramo elayo. Ushobora kunywa karahuri mu gitondo wenda kurya, ukanywa kandi karahuri ku manywa, nimugoroba ukanywa katarimo elayo. Ukabikora iminsi 4 uvuye igifu. Ariko waba wigiriye neza, mbere y'uko uyinywa ukabanza wakora icyo bita vidange. Yarangiza nukwereka igifu kikirirwa ubusa, ukirirwa utariye. Nuko mbonye benshi bahunze mu maso, kuko hariho abantu bavuga bati niriwe ntari yimenya ntabaho. Wabaho nuko bihari. Wabaho wiri utariye, waba uri kwiyandika mu maîtrise de soi, wamenya kwitegeka wowe ubwawe.
ibyo nibyo bavurisha igifu. Hari icya kabiri kivura igifu, ni ukunywa amazi ashyushye mu gitondo uyakamuriyemo indimu ugashyiramo ubuki, wabikora iminsi 7 nabyo ukaba uri kuvura igifu. Hari ikindi wakorera uri kuvura igifu, ni igihe cyaba gifite indi mpamvu. Igihe cyose cyaba cyaratewe na amibe, ufata ikirahure cy'amazi akonje meza, ndasubiramo, ikirahure kimwe cy'amazi akonje kandi meza, ugashyiramo akayiko k'ubuki gato, ugashyiramo akayiko gato k'ibumba ry'icyatsi kibisi, ugashyiramo ikiyiko cy'ifu ya time wayunguruye, yarangiza ukanywa 2 ku munsi, ukabikora iminsi 7. Uwo muti uvura amibe, ukavura n'igifu, ndetse wavura n'urwagashya. Yarangiza uko niko bavura igifu. Byose ndangenda ari incamake gusa. Hari igihe abantu barwara umutima, cyo bita crise cardiaque, iyo ari imitsi minini igarura amaraso mu mutima ifite ikibazo, ikaba yarabaye mito, yarakomeye cyangwa se izibye, bigatuma ugira icyo bita hypertension, iyo abandi bita pressure. Yarangiza umuvuduko w'ikirenga, haute tension mu gifaransa. Yarangiza ibyo, iyo ugize ibyo bita haute tension arterielle, yarangiza umuvuduko w'ikirenga ukawurangirwa nuko wowe urwara ibikano, ugakunda gukaraba mu maso, ukagira amaraso mu menyo, ukaba ugira ubute bwo kubyuka mu rukerera, ukaba wishima mu mugongo nta ruheri ruhari, ukababara mu ibere ry'ibumoso, ukagira igishyosho uri kurya wenyine, wagenda ukaruha amaguru. Yarangiza ibyo uba ufite ikibazo cy'iyo bita umuvuduko w'ikirenga w'amaraso. Icyo gihe ndetse no kwaka umuriro mu mutwe ahagana mu gihorihori, ufata yawonye itukura, ugafata akantu bita concombre, ugafata indimu, yarangiza ukabikatakata neza iyo salade, ugashyiraho ibiyiko 2 bya elayo, ugashyikaho ike cy'ubuki, kuko ubuki bwiza bugira B ya 8 n'iya 9 ituma umutima utera neza. Yarangiza ubwo ukabijya wenda kurya ku manywa, ubikora 4 mu cyumweru, ukayisimbuka umunsi, none ukabijya ku manywa, ejo ugasiba, ejo bundi kongera ukabikora 4 mu cyumweru, ukabikora ukwezi. Nubwo byitiriwe umutima, ubuvuye umutima ubwawo, ubuvuye amara ubwayo, ubuvuye abantu babizi bazi ko umuntu uvuye umutima abavuye n'impyiko, kandi iyo umaze kuvura impyiko n'umutima ubuvuye n'imitsi. Ubwo rubaga impande nayo urayivuye, ibinya, kuribwa, bityo byinshi. Yarangiza ni 4 mu cyumweru wenda kurya ku manywa, ukabikora ukwezi. Uko niko bavura umutima. Iyo umutima wigize akaraha kajya he, bafata n'ibumba ritukura bakarivanga n'amazi yatekanywa na romare, bagasiga umugongo wose uhereye mu rukenyerero kugeza mu gikanu, rikamara isaha imwe, ukabikora iminsi 7. Uwo muti nawo uvura umutima, nubwo ntawe unyoye, ariko burangije kuzibura imitsi, kuko ibumba ari mu bintu bizibura imitsi, maze imitsi ikoroha kandi ikazibuka, umutima ugatera neza. Bitewe nuko umuntu yicara, dore ko hariho na za ntebe noneho z'amajyambere, abantu bizinga mu ntebe rwose ukagira ngo ni inzoka yizinzemo, yarangiza amagufa akangirika, noneho akahava ajya mu modoka nabwo akangirika, noneho yashyiraho kujya ku kinyabiziga akadunda akangirika. Akeneye imboga nyinshi n'amazi menshi. Izo mboga agomba kugenzura yuko afite ibara ry'umutuku, iry'umuhondo n'iry'icyatsi, bigahurira ku isahani. Byongera ubwabyo gusa, ariko zikaba zahashwe uko n'ubundi uhaha ntatuma umukozi, kuko bakubwira ngo au moment où vous allez acheter des aliments au marché, il faut d'abord savoir trier la qualité dans la qualité. Mbere yuko ujya guhaha ku isoko, uba ugomba koherezwa y'umuntu urumenya kuvana icyiza mu kindi cyiza. Naho nibakuzanira urunyanya rwatobotse, bakakuzanira avoka yaboze, bakakuzanira ibishyimbo byamunzwe, ubunyobwa bwabaye umukara, nawe ugateka uti byari biryoshye ariko nta buzima burimo. Hari igihe uri kubirya nk'uko isazi ry'igisebe, yarangiza wowe ubwawe ukazangirika, bitewe n'uko urazi ngo kiba isazi iba yariye ibyiza. Nawe ushobora kurya nabi, kandi wahashya amafaranga yagiye, uwo watumye yahashya ibya make, ibyo bya make bikazatuma wivuza menshi. Ni ikibazo. Ni byiza kureba karite dara karite, yarangiza ukamenya neza ukuntu bavana icyiza mu kindi cyiza. Izina ni ryiza, ni imboga nibyo ni nziza, ariko reba nziza zizirimo.
wizana umuhondo, wizana izaboze, wizana izumye, wizana izahonze, wizana iziri ku izuba. Yarangiza haha imboga kare ntabwo zihahwa saa sita. Byanze bikunze ubimenye, zize ari karoti nziza y'umuhondo, uzane imboga z'icyatsi kibisi zisigitse ibibazo byo bita verte foncé, yarangiza n'izitukura nk'inyanya. Teka izo nyanya, teka izo mboga, uziteke we kumena amazi byo bita bouillon de légumes, wizimena, ayo niyo magufa yawe. Yarangiza birye gatatu mu cyumweru urebe kuzo. Ndetse mu mategeko nuko mu gitondo wagomba kubona imbuto, nimugoroba ukabona imboga, nibwo buryo waba uri kugaburira amagufa. Hirya iyo yarembye rero byo bita kwisama wasaye. Hanze aha ngaha Imana ifite ukuntu yateganije, hari nk'ibyo bita mu Gifaransa hari igiti cyitwa noix, cyera ibyo bita koko, bakabituma rero cyera icyo bita noix de coco. Noneho cyo cyitwa koko, noix zacyo nizo za mbere mu Bongereza bacyita ni coconut. Ishobora kuba coconut milk powder, cyane cyane mu Rwanda niho nabarangira. Mu isoko ho byabagora, nibira bitunda mu byo bona bifite ubwoya bikomera. Yarangiza nko muri za Tanzania yona abaturage baramenyereye babitekesha umuceri, ariko iwacu ntabwo twari twabimenyera. Twebwe dufite amata yacyo ku mugongo aruta y'inka, kuko ay'inka yo uyiyanyoye cyane afite proteine nini, akakumaramo proteine, afite calcium, afite proteine nini ikumaramo calcium. Yarangiza bigatuma buriga amagufa yawe ashobora kumungwa mu buryo bworoshye. None kubw'ibyo koko yo ifite ubushobozi buvura igufa, nubwo ryaba ari ugushonga, nubwo ryaba ari ugushira epesere, nubwo ryaba ari kubumweru, nubwo ryaba ari ukumungwa. Koko ijyamo, yarangiza ikajya mu musokoro wari utangiye kumagana, ikarema irindi gufa iryo ryawe ryari rishaje, ryari rimungwa rigashira, ugasigarana irishya nk'iry'umwana muto. Kubw'ibyo rero muri za alimentation mwandike mutyo muti, bandikaho coconut milk powder cyangwa se milk de noix de coco en poudre. Yarangiza ukajunywa, ushatse washyira mu gikoma cy'uburo, washyira mu cy'amasaka. Ufite uburenganzira bushyira mu mazi ukanywa nka nido zisanzwe, ufite uburenganzira bushyira mu masose. Yarangiza ukarya, ugaha umuryango, indwara z'amagufa zigahagarara.